Muraho, nitwa Ishakiye Fidele. Ngiye kubigisha uko bakora urukweto. Gukora urukweto ngomba kuzabigisha amasomo 7 y'ingenzi kugira ngo umuntu abe yabasha gukora urukweto ku giti cye. Uyu munsi rero nkanda bigisha isomo rya mbere ari ryo ibice by'ingenzi bigize urukweto. Nkaba ngiye kuberekera ku rukweto mfite ahangaha mubashe kwibona neza. Uru ni urukweto rwuzuye. Urukweto rwuzuye kugira ngo umuntu abashe kurukora ruba rugizwe n'ibice 5. Igice cya mbere ni igice cy'imbere kiba gikora ubwiza bw'urukweto, ari naho hajya igice cy'imbere cy'ikirenge. Ubwo rero icyo gice nacyo ubwacyo kiba gifite ibice bigaragara bitewe n'ubwoko bw'urukweto cyangwa se bikaba bitagaragara bitewe n'ubwoko bw'urukweto. Hari igice cy'imbere ku zuru aricyo gituma urukweto rugaragaza ubwiza bwarwo cyangwa se rugaragaza imiterere yarwo. Hakaba igice cy'imbere twita ururimi. Iyo tuvuye ku zuru tuzamuka twerekera hejuru ku kaguru tubonaho igice bita ururimi. Ku nkweto zimwe na zimwe ku gice cy'imbere ahitwa ururimi hari utundi tuntu tugaragaraho dushobora kuba hafatwa n'igifashi gituruka ku ruhande kigafata, cyangwa se hakaba hariho icyuma, cyangwa hakaba hatoboye hajyamo imishumi. Ibyo byose biterwa n'ubwoko bw'urukweto twahisemo gukora. Ubwo rero igice cy'imbere kiba kigizwe n'icyo gice cyo ku zuru, kikagirwa n'igice cy'ururimi. Ariko iyo tugarutse ku ruhande hari ikindi kintu kigaragaza ubwiza ku ruhande. Iki tukita amatwi. Tekereze ko igice cy'imbere mwese muri kubona aho kinyuze naho kigarukiye. Ubwo igice cy'imbere ubwo tubonye ko kigizwe n'amatwi, ururimi ndetse n'igice cy'imbere kivuze cyitwa izuru ry'urukweto. Ubwo iyo tuvuye ku izuru ry'urukweto rero tujya ku ruhande rw'inyuma. Uruhande rw'inyuma ruba ruhereye ku ruhande ahateranyijwe igice cy'imbere, by'umwihariko ku matwi n'agace gatoya ku rurimi, kigasubira inyuma kigafata uruhande rwose rw'inyuma. Ariko icyo gice cy'inyuma nacyo gifite utundi duce tukigize. Uduce tukigize hariho agace ko ku ruhande nagereranya n'amatama y'urukweto. Gusa ntidukunze kwita amatama y'urukweto, ariko ni nkako nabigereranya kuko ni ku ruhande h'urukweto. Aho haragenda hakagera inyuma ahagana ku gitsi. Ku gitsi naho bitewe n'ubwoko bw'urukweto turi gukora, hari ubwo ushobora kuzasanga umuderi w'aka gafunika inyuma ku gitsi wahindutse, rimwe ukawusanga ukata ukaba ugaruka hano ku ruhande, cyangwa se ukaba umanuka, cyangwa uhabwa imiterere yawo bitewe n'umuderi w'urukweto dushaka gukora. Ubwo rero tubonye neza igice cy'inyuma kigize urukweto. Ariko ufite igice cy'inyuma n'icy'imbere ntibivuze ko wamaze kurangiza kubona imiterere y'urukweto. Nanone hari aho dukandagiza hasi. Kugira tubashe kuhakandagiza hasi bidusaba ko
tuba twakoresheje ibikoresho bijyanye no kuba hemerewe gukandagira hasi, kuko hejuru ho hashobora kuba hakozwe n'uruhu, umwenda, cyangwa hakaba hakozwe n'ikindi gikoresho twahisemo ariko cyorohere kizafasha ikirenge kwihina. Ariko se hasi naho niko byaba bimeze? Oya, hasi ho dushyiraho igikoresho gikomeye kizahangana no kuba tugomba kugenda dukandagira hasi umunsi ku munsi. Ubwo icyo cyo hasi gishoboye ibyo byose nacyo gifite ibice bikigize aribyo tugiye kuganiraho. Ubwo igice cyo hasi kigirwa n'icyo twita urugori cyangwa se ibaraza. Niwitegereza neza urabona ko iki gice cyo hasi kigizwe ahagaragara hagizwe n'ibice bibiri bisa naho bitandukanye ku ibara. Hari agace ko hejuru gato, hakaba n'igice cyo hasi kigaragara kinini. Hejuru hajya kuba ikijuju, hasi hajya kuba umukara wijimye. Ariko ntibivuze ko aya mabara buri gihe adahinduka, kuko biterwa nabwo n'ibikoresho twakoresheje. Ubwo igice cyo hejuru twakise ibaraza cyangwa urugori, bitewe n'izina wabyita nk'uko ushaka kubyumvikana, bitewe naho n'uri kubibwira cyangwa uko ugiye kubikoresha. Noneho rero inyuma naho tugiramo ikindi gice twita taro cyangwa se igitsi. Igitsi rero nacyo gifite ibikigize. Hari iri bara tubona ahangaha, mu kuri niryo twita igitsi. Aka ko hasi k'umukara ni agatuma cya gikoresho twakoresheje igitsi, kubera uko umuntu agenda atambuka, kidashobora guhita kiribwa ngo gihite gishira. Ako tukita agafubika cyangwa se agafunika igitsi. Nako gakorwa mu gikoresho gikomeye nk'igikora ahangaha imbere, kugira ngo naho azabashe guhangana no kuhagendesha buri munsi. Ubwo rero ibyo tubirangije nibwo urukweto rwacu, iyo tureba n'amaso yacu tuba tubona ko urukweto ruhagaze. N'imbere naho harimo ibindi bijyamo, ariko no umuntu atabereka ubu ngubu, ubwo tuba tuzabereka mu masomo akurikiraho, kugira ngo muzabashe kubona neza uko urukweto rukorwa. Murakoze rero kuba mwakurikiye isomo ry'uyu munsi rijyanye n'uko urukweto ruba ruteye. Nkaba mbashimiye, murakoze cyane. Mwiriwe neza, nitwa Ishakiye Fidele. Uyu munsi ngiye kubigisha isomo rya kabiri ry'uko bakora urukweto. Duherukana mbigisha ibice bigize urukweto. Uyu munsi rero ngiye kubigisha ibikoresho bikenerwa kugira ngo dukore urukweto. Mu bikoresho bikenerwa kugira ngo dukore urukweto rero bigabanyijemo ibice bibiri. Hari ibikoresho tuba tuzakenera twifashisha kugira dukore rwa rukweto rusohoke rumeze neza. Hakaba n'ibikoresho noneho tuzakoresha twubaka rwa rukweto rwa nyarwo tugomba kuzaba dufite. Ni ukuvuga ngo uru rukweto rwacu kugira ngo ruboneke, dufite ibi bice byose birugize. Tugomba kuba dufite ibikoresho birugize. Ariko nanone kugira ngo tubashe kubikora neza, bifate ya forumo y'urukweto dukeneye, hari ibikoresho by'ingenzi tugomba kuzaba dufite. Harimo uruhu, ariko rw'uru dufite, uruhu rukoreshwa kugira ngo dukore inkweto, rugomba kuba runoze ku
buryo kurukurura no kurushyira ku iforomo nk'uko bikenewe rugomba kuba runoze. nyuma y'uruhu tugomba kuba dufite ikindi gikoresho gituma urukweto, niba mujya mubona inkweto nyinshi ku zuru n'inyuma ku gitsi hagomba kuba hakomeye. Mu buryo nk'ubwo twifashisha iki gikoresho gituma hariya hantu iyo turukora haba hakomeye, twebwe tukita kontrefort, kuko aricyo gituma hakomera. Nyuma y'ibyo ngibyo nanone dukenera icyo twita doublure. Muri make urukweto rwacu iyo turukora dukenera ko mo imbere hagomba kuba hambaye. Doublure ni umwenda udufasha kwambara, ku buryo si ngombwa ko mo imbere mu rukweto hagomba kuzaba hasi inyuma ahagaragarira amaso. Ubwo rero impamvu imwe ituma hadasa ni uko mo imbere tuba twashyizemo iyo doublure cyangwa se umwambaro w'imbere. Ubwo rero doublure aba ari umwenda dushyiramo kugira ngo mo imbere hagire isura nziza, nk'uko n'inyuma tubona inyuma haba hafite isura nziza. Ubwo rero ibyo iyo tubirangije ku rukweto rwacu naberetse, ku gice cyo hasi nanone hagomba kuba hari ibikoresho bihakora. Ni ukuvuga ngo cya gice cy'urugori kugira ngo dukore urukweto tugomba kuba dufite nanone urugori. Ubwo nyuma yo kuba dufite urugori, ubwo narwo rugomba kuba rworoshye kugira ngo tubashe kuruzengurutsaho neza ku rukweto. Ubwo iyo tumaze kubona urugori, nanone igice cyo hasi tugomba kuba dufite igikoresho kigomba kuvamo. Ubu twebwe dukoresha ipine, ariko nanone hari abandi uzasanga bo bakoresha uruhu, ariko ipine kuri ubu ngubu itworohera kuyikoresha kurusha ibyo bindi byose bishobora kuhakora. Ipine iyo tuyifite ntabwo iba itunganye ku buryo ibijya ku rukweto bikagaragara neza. Tuyitunganya mu gihe tugiye kuyikoresha, ariko ubusanzwe uyireba biba bigaragara ko neza ni ipine. Ni kimwe mu bice bigize ipine y'imodoka. Nanone kandi dukenera kuba dufite ku gitsi, tugomba kuba dufiteho ikintu gikomeye gishobora kuzahangana n'uburemere bw'ibiro by'umuntu wambaye rwa rukweto. Ubu rero twe dukoreshamo igiti cyangwa se urubaho. Dukoreshamo igiti. Ubwo rero iki giti nacyo kugira ngo gifate ubwiza nk'ubu tuba dufite ahangaha, bidusaba kugicisha ku mashini tukakiringaniza kugira ngo kinoge gifate neza imiterere nk'iy'urukweto ahagana inyuma ku gitsi. Ubwo rero ibyo byose ni ibigize ibikoresho bikoreshwa kugira ngo tube dufite urukweto nk'uru. Ariko rero kugira ngo tube turufite, hari ibikoresho bikenerwa
mu kurukora kugira ngo ruboneke. Akaba ari byo ngiye kubereka. Dukeneramo ibikoresho tugereranya n'igishushanyo mbonera. Burya bya bice byose naberetse by'urukweto bigira ibishushanyo mbonera kugira ngo urukweto rusohoke ruri ku bipimo bikwiriye. Iki ni igikoresho gikora igice cy'imbere cy'urukweto. Gifite amatwi nababwiye, kikagira rwa rurimi nababwiye, ndetse kikanagira cya gice nababwiye kigenda kigafubika imbere ku zuru, aricyo kiki kiba kigarukira. Muri make aya matwi ni nayo agenda akazenguruka agafata ku ruhande aho twageranyije n'itama ry'urukweto. Ubwo rero ibi ni ibikoresho bikoreshwa mu kugira ngo tubone ibice bigize urukweto. Mu buryo bw'akazi tubyita patro, ariko mu Kinyarwanda ngerekereje twabyita ibishushanyo mbonera. Si ibyo byonyine ntabwo biba bihagije kugira ngo tube tubonye uko tuba twakora urukweto rwacu. Hakurikiraho iki? Dukenera nanone umukasi, kuko ibi bice twageranyije n'ibishushanyo mbonera by'urukweto iyo tubishushanyishije ku ruhu, tumaze gushushanya n'ikaramu, tumaze gushushanya ku ruhu, nanone birakenewe ko bya bishushanyo twashushanyije dufata umukasi tugakata tukabitandukanya na rwa ruhu twashushanyijeho, kugira ngo tube tubifite bitandukanye, ku buryo nituzagera aho dukeneye kubiteranya bizatworohera. Muri make si umukasi wonyine dukeneye, nanone tuzakenera kore isukika. Amoko ya kore burya nayo aratandukanye. Kore igira ubwoko ubwo ngewe nabasha kubasobanurira tuba tuzakenera no mu gukora urukweto rwacu. Ndababwira bubiri. Hari iyi kore isukika dukunze kwita kore special. Iyi kore ikoreshwa mu bintu byinshi bitandukanye, mu gufatanya by'umwihariko ahantu dukeneye kuba twadoda cyangwa se mu komekeranya ibintu bitazakenera imbaraga nyinshi cyane kugira ngo bibashe gukora. Iyi tuyita kore special, ikaba ari kore isukika. Ariko no si nayo yonyine, hari indi kore ibikenewe. Iyi kore abantu benshi bayizi ku izina rya supago, ariko burya nayo ni ubwoko bwa kore kandi nabwo bw'ingenzi mu gukora urukweto. Ni ukuvuga ngo iki twabonye twita igitsi, kugira ngo kibe gikomeye twizeye neza ko kitateza impanuka umuntu wambaye urukweto, dukoreshamo iyi kore. Ubu aha turi niyo kore tuba dufite ikomeye, ishobora kuba yahangana no kuba umuntu atambuka cyangwa se mu mirimo yose ikoreshwa mu gukora urukweto. Ariko nanone dufite kore zitandukanye zikenerwa mu gukora urukweto, ntabwo bivuze ko urukweto rwacu dushobora kuba twarukora urukweto rwuzuye. Oya, ahubwo nanone dukeneramo
ipensi. Ubu ni ubwoko bw'ipensi y'umwihariko ikoreshwa mu gukora inkweto. Iyi pensi iba ifite imbere habugenewe hameze nk'umunwa w'inyoni bita gasuku. Ariko nanone kuri yo igira akantu kameze nk'inyundo gatuma ahantu ukuruye uri gukora ubasha kuba wahahonda hakanoga. Si n'ibyo byonyine, hari aho tugera tugakenera gukurura, aka kanyundo kagufasha kuba wakurura cyane bitanagusabye imbaraga nyinshi. Mu buryo nk'ubwo rero iyi pensi nayo tuba tuyikeneye kugira ngo tubashe gukora rwa rukweto rwacu. Ariko nanone si pensi yonyine, hari aho dushobora kugera ugasanga dukeneye gukura imisumari aho twayiteye. Nubwo bimwe na bimwe iyi pensi bidufashamo, ariko hari aho tuba twayiteye tugasanga harakomeye ku buryo dushobora kwifashisha iki gikoresho tukita tenayi. Iyi tenayi rero niyo idufasha kuba twafata wa musumari twateye ahantu, tukaba dushobora kuba twawufata tukawuruma tukawukurura tukawukurayo. Mu buryo nk'ubwo rero murumva ko iyi pensi nayo burya tuba tuyikeneye. Iyi tenayi, ubu bwoko bw'ipensi nabwo tuba tubukeneye. Ubwo rero nanone hari ibindi bikoresho tuba dukeneye umuntu ashobora kwifashisha, nk'iforomo yo kugira tuze kubona imiterere y'uru rukweto. Nayo nayireba. Iki ni igikoresho bita iforomo. Muri make kiba kijyanye n'imiterere y'urukweto rwacu. Urukweto tuba dufite rugira imiterere rufite bitewe n'iyi foromo tuba twifashishije mu kurukora. Nanone ibipimo by'urukweto bihindagurika bitewe n'ubunini bw'iforomo yakoreshejwe. Iyi foromo iyo tuyikoresha nanone tureba imibare iba yanditseho kuri iyi foromo. Hari imibare igomba kuba yanditse kuri iyi foromo ariyo iduha ubunini bw'urukweto. Tukaba twakora urukweto ruzambarwa n'umuntu ufite ikirenge gito, cyangwa tugakora urukweto ruzambarwa n'umuntu ufite ikirenge kinini. Umuntu ufite ikirenge kinini tuzakenera iforomo nini iriho n'umubare munini ujyana nuko ikirenge cye kingana. Nanone uw'ikirenge gito nayo bari mu buryo nk'ubwo, nayo dukoresha iforomo ntoya ijyanye n'ikirenge cye. Nanone kandi dukeneramo n'amamashini tuzagenda tureba dukurikije icyo tugiye gukora. Ubwo rero bimwe mu bikoresho iby'ingenzi bikenerwa mu gukora urukweto nk'uko tuba turufite gutya nabibabwiye. Nanone n'ibikoresho bikenerwa kugira ngo turukore ariko bitari mu bigize urukweto nabyo nabibabwiye. Ubwo rero naho ubutaha tureba ibindi byose bikoreshwa bikenerwa kugira ngo dukore urukweto. Murakoze. Miriwe neza. Uyu munsi noneho tugiye kwiga uko bashushanya. Ubwo duherukana twabonye ko hari ibikoresho biba bikeneye kugira ngo dushushanye.
tubone bya bice tuba dukeneye byo gukoresha urukweto. Twabonye ko hari ibikoresho bikenerwa kugira ngo dushushanye. Twabonyemo ibyo twagiranyije n'ibishushanyo mbonera. Ibishushanyo mbonera byacu dukoresha dushushanya bigomba kuba bifite imiterere ijyanye n'ubwiza cyangwa se imiterere y'urukweto dukeneye gukora. Nanone si ibishushanyo mbonera byonyine dukeneye. Nanone tugomba kuba dufite ikaramu. Akenshi rero tuzasanga dukoresha ikaramu isanzwe dukoresha twandika no ku mpapuro. Nubwo hari amakaramu yabugenewe atandukanye akoreshwa mu gushushanya mu bijyanye no gukora inkweto, ariko twe duhitamo ikaramu itworoheye kuko n'ubundi iyo dushushanyije biba bigaragara ku buryo ibyo ushushanyije uba bireba. Mu buryo nk'ubwo rero ubu tugiye gukoresha ikaramu isanzwe. Nanone kandi tuba dukeneye nanone icyo tugomba gushushanyaho. Uyu munsi turashushanya ku ruhu. Uruhu rwacu dushushanyaho, tureba neza uruhu tukarukoraho twumva neza niba rumeze kimwe, kuko ibice byacu tuba tugomba kuzakoresha urukweto tuba tugomba kuzareba ko bihuje ukoroha. Bigomba kuba byoroshye kimwe kugira ngo bitazakugora mu kuba uri gukora urukweto rwawe. Hari ikindi nanone tureba imiterere y'uruhu, tukareba neza aho turahera kugira ngo mu gushushanya uruhu rwacu tutibona twarusesaguye, kuko uruhu ni umutungo. Tugomba kurushushanyaho twarebye neza ahakwiriye tugomba gushushanya, haba mu kuba horoshye haba n'imiterere yaho, kugira ngo dushushanye neza cyane. Mu buryo nk'ubwo rero njye mu kubereka ndahitamo gushushanya aha. Ndakora iki? Ndafata bya bishushanyo mbonera byanjye ntangire nshushanye. Ariko se nanone ntabwo nashushanya byose mu bishushanyize icyarimwe. Binsaba kugira ngo nshushanye kimwe aha natekereje, narebye neza kugira ngo nshushanye neza nk'uko mbishaka. Nanone ntangije uruhu ngo ndusesagure. Muri ibishushanyo mbonera byanjye ndahera ku kinini, nkirambika ku ruhu rwanjye, nkareba niba nta hantu nasaguye hatari ngombwa. Iyo mbonye ko aho nasaguye hatari ngombwa, ndagoragoza. Nkareba neza uruhande nshobora gushushanyamo, hagasaguka agace gato ku buryo uruhu rwanjye rutagomba kwangirika, ku buryo ntagomba gusagura ibisigara byinshi. Ibisigara byo biba bigomba gusaguka ariko ntibisaguke ari byinshi. Niyo mpamvu rero ngiye mpisemo gushushanya ahangaha. Mu gushushanya ngomba gushaka uburyo ndafatamo igishushanyo mbonera cyanjye kitimuka buri kanya, kuko iyo kimutse biba bivuze ngo ikindi kintu cyo gushushanya gitandukanye n'igishushanyo mbonera, n'urukweto uzakora ruzaba rutandukanye na cya gishushanyo mbonera wahisemo gukoresha. Mu buryo nk'ubwo rero mba ngomba gufata mu buryo bushoboka bwose, nkumva ko mfashe neza igishushanyo mbonera cyanjye ahantu hose kitimuka. Ubwo hatangira gushushanya mpera ku mutwe umwe
nerekera ku wundi mutwe. Nanone kandi ikaramu yawe ugomba kuyifata ku buryo uba wumva ko itakuvuna mu gushushanya. Ubwo rero iyo dushushanya tureba neza impamvu iyo ari yose igomba gutuma icyo dushushanya kigomba kuba cyujuje ibisabwa dukurikije ibipimo bya cya gishushanyo mbonera. Akariyo mpamvu iyo ushushanya nawe witondera kuba igishushanyo mbonera kitari bwimuke. Nanone kandi witondera kuba ugomba gushushanya ureba neza ibyerekezo by'imideri uri bushyireho. Hari ibyerekezo by'imideri biba bikenewe ku buryo umuderi wawe ugomba kujya mu cyerekezo cyawo utaza kubusana n'uwo ku kindi kirenge. Ni ukuvuga ngo ubwo iyo umuderi atari rusange ari umuderi w'umwihariko, iyo dushushanyije nk'uko twashushanyije bwa mbere tugashyiramo uyu muderi, biba ngombwa ko iyo tugiye gushushanya urundi ruhande twubukura cya gishushanyo mbonera cyacu tugakoresha urundi ruhande. Bwa mbere twakoresheje uruhande rumwe rushobora kubyara umuderi uzajya ku kirenge cy'iburyo. Ubwo rero ku rundi ruhande iyo nabwo turi bukenere wa muderi turubukura kugira ngo tubone umuderi uzajya ku kirenge cy'ibumoso. Mu buryo nk'ubwo rero ubwo duhita dushushanya nk'uko twashushanyije mbere, kuko iyo wamaze guhindura wakoresheje urundi ruhande bivuze ngo wa muderi nawo uba wamaze kwimuka ukajya ku rundi ruhande rw'ikindi kirenge. Ubwo nk'uko kuri rwa ruhande twashushanyije tugashyiraho umuderi, bivuze ngo n'aha ngaha naho turawushushanya. Uyu muderi wacu rero kugira ngo uboneke dushyiraho ibimenyetso bigomba gutuma uboneka, ku buryo dushushanya muri bya bimenyetso hagendeye ku bipimo byabyo. Ubwo ibyo bipimo byose uba wagiye ushyiraho, kuba ufashe neza igishushanyo mbonera cyawe kidahindagurika kitimuka, bituma bijya mu mwanya w'aho wageneye kubishyira ku rukweto. Akariyo mpamvu iyo mureba inkweto muba mubona inkweto zisa, biba byatewe n'uko bya bipimo byose byashyizweho ndetse n'ibipimo byashyizweho mu gukora imideri byose biba byagiye mu mwanya wabyo nk'uko bikwiriye. Ubwo rero natangiye nshushanya igipande cy'imbere hakurikijwe igishushanyo mbonera. Ubu noneho turi gushushanya ibice by'inyuma. Tugiye gushushanya cya gice twabonye gikora amatama y'urukweto. Ni kimwe mu bikora amatama y'urukweto, gituruka imbere ahateranyije amatwi y'urukweto kigakomeza kiza inyuma kuri ka gace kari gafunitse inyuma. Ubwo ngiye gutangira gushushanya
cya gice kigize amatama y'urukweto. Nacyo tukibuka kugifata neza, igishushanyo mbonera cyacu tugomba kwibuka kugifata neza kitimukwa, kuko iyo kimutse bituma ubwoko bw'urukweto twashaka kuzakora cyangwa umudeli twashaka kuzakora uhinduka. Na ndetse hakabaho n'igihe biba bishobora gutuma rwa rukweto uzajya kurukora ntibikunde, kuko ibipimo wateganyije kurukoreshaho byahindutse uri gushushanya byimuka. Kariyo mpamvu rero tuba twirinda ko byimuka, tugafata neza dutsindagiye, ubwo tugashushanya neza dukurikiza ibimenyetso biba biriho bijyanye no kuba tugomba gushushanya neza aho tuba tugomba kuzakuba cyangwa aho tuba tugomba kuzadodera. Ku gishushanyo mbonera noneho cy'igice cy'inyuma tuba twaragiye dushyiraho uturango tugomba gutuma dushushanya neza aho tuzadodera cyangwa aho tuzakuba. Ubwo rero mu gushushanya kwacu ibyo byose tubishyiraho, ariko nanone amatama y'urukweto tuba dufite uruhande rw'iburyo tukajyana n'urw'ibumoso. Buri rukweto, urw'iburyo n'urw'ibumoso, ruba rufite amatama abiri, iry'iburyo n'iry'ibumoso. Akariyo mpamvu iyo dushushanya tuba tugomba gushushanya nanone iburyo n'ibumoso, nk'uko twabigenje kuri hariya ku gice cy'imbere gifite imideri y'umwihariko. Ubwo n'aha naho tuba tugomba guhindura tugakoresha urundi ruhande kugira ngo tubone urundi ruhande rwa rya tama tugiye gushushanya. Nanone kandi tuba tugomba kugoragoza kugira ngo ibyo dukeneye byose biboneke. Tugashushanya twitonze kugira ngo ibipimo byacu bidahindagurika. Icyo kintu ndi gukunda kukigarukaho, kuko ibipimo iyo bihindaguritse bishobora gutuma ubwoko bw'urukweto wateguye gukora buhinduka. Nanone bishobora no gutuma urukweto washatse gukora rudakunda, wabikora bikanga. Iyo mpamvu nyine tuba tugomba gutsindagira neza kugira ngo dushushanye igishushanyo mbonera cyacu kidahinduka cyangwa kitimuka, kugira ngo dushushanye neza ibintu bimeze neza. Muri make ubu tubonye dushushanyije ibice by'inyuma n'icy'imbere by'ikirenge kimwe. Nanone nk'uko tuba dukeneye ibirenge byombi nk'uko twabikoze nanone kuri ruriya ruhande, ubwo nabwo tuba tugomba kujya tugashushanya ibindi bya kabiri. Ariko ntibagiwe ko nanone ikirenge kimwe nacyo kiba gikeneye ka kandi twigeze kubona mu masomo y'ubwashize kari gafunitse ku kirenge ku rukweto inyuma. Ubwo rero nako tuba tugomba kugashushanya. Muri make ubu ibyo tubonye ibice by'inyuma ni iby'ikirenge kimwe, nk'uko rero ibice by'imbere nabwo twakoze iby'ibirenge byombi.
ubwo noneho tugiye gukorana nanone ibice by'inyuma by'ikindi kirenge. Ubwo ibice by'imbere by'ikindi kirenge nabyo tubikora tubishushanya dufata cya gishushanyo mbonera cyacu cy'amatama y'urukweto. Ubwo nidushushanya turatubonye itama rimwe ry'ikindi kirenge, dushushanya tubyitondeye neza, dushyiraho n'utumenyetso twose twa ngombwa tugomba kuzadufasha mu gukora bya bice by'inyuma bya rwa rukweto. Ubwo rero niba dushushanyije, ubwo tubonye uruhande rumwe, muri make n'itama rimwe ry'urukweto rumwe, kandi tuba dukeneye n'itama rya kabiri. Ubwo bivuze ngo nabwo turongera twubukura. Mu kubukura rero twabonye ko tuba dusabwa kugoragoza kugira turebe neza uburyo bukwiriye turashushanyamo tudasaguye ibisigara byinshi. Ubwo rero aha naho tugashushanya tubyitondeye. Aho tukibuka gushyiraho twa tumenyetso tuba tugomba kuzadufasha, haba aho tugomba kudodera cyangwa aho tugomba gukuba, byose tukabishyiraho. Tubonye impande ebyiri z'amatama y'urukweto rundi dukeneye, rushobora kuba ari urw'iburyo cyangwa urw'ibumoso, ariko nanone tukibuka ko nanone dukeneye ka kantu kazafubika inyuma ku gitsi ko ku rukweto rwa kabiri. Ubwo nako turagashushanya. Nako kandi tuba dusabwa kugoragoza kugira ngo tutazabona ibisigara byinshi ku ruhu. Mu buryo nk'ubwo rero nako turagoragoza ko dushushanye neza kuko tubikeneye. Nako tukibuka kugafata kadahindagurika kugira ngo nikajyaho katazahindura imiterere y'urukweto tuzadukeneye gukora. Muri make ubu turangije gushushanya ibice byose bigize urukweto. Ibyo ni bimwe mu bigize gushushanya, ariko nanone haba hari ibindi tuzakenera gushushanya rimwe na rimwe bidakenera umwihariko cyane. Iby'ingenzi ni ibi: kumenya gushushanyisha ibishushanyo mbonera by'urukweto kugira ngo nushushanya uzashushanye ibintu bidahinduka, ndetse nunakora urukweto rwawe ruzasohoke rumeze neza nk'uko bikenewe. Muri make isomo ry'uyu munsi ryo gushushanya naho rirangiriye, nubwo tutirengagije ko hari ibindi tuzagenda dushushanya, ariko iby'ingenzi byitonderwa kurusha ibindi ni ibi. Murakoze rero, naho mu isomo ry'ubutaha. Mwiriwe, nitwa Shakiye Fidele. Uyu munsi noneho tugiye kwiga isomo ryo gukata. Ubushize twarashushanyije, ariko none tuba tugomba no gukata kugira ngo ibyo dukora bibe bitandukanye, tubone uko tubiteranya ku bipimo biteganyijwe. Gukata turakenera ibyo twashushanyije ubushize, dukeneye n'umukasi. Tukibuka gukata tugendera mu mirongo tuba twashushanyije dukoresheje igishushanyo mbonera.
urabona neza ko iki gice tuba dukaze kiba kimeze nka cya gishushanyo mbonera naberetse. iki nacyo giteye neza nk'igishushanyo mbonera cy'igice cy'imbere.
ubwo rero iyo umaze gushushanya no gukata neza ibyo wari washushanyije, ubwo ibikurikiyeho uba ugomba kuzabiteranya. ubwo rero mbashimiye kuba mwakurikiye neza isomo rijyanye n'uburyo bwo gukata ndetse n'uburyo tuba tugomba gushushanya dukurikije imirongo tuba twashushanyije dukoresheje igishushanyo mbonera. ubwo rero naho mu isomo ry'ubutaha mu bijyanye no gukora urukweto. Murakoze. Mwiriwe neza. ubu noneho tugiye kwiga isomo ryo guteranya. Tukaba tugiye guteranya ibice bigize urukweto, tugiye guteranya ibyo twakase ubushize. ni ukuvuga ngo iyo duteranya urukweto dukoresha imashini n'urudodo, ariko iyo duteranya kugira ngo bitagenda byimuka bikava mu murongo aho twateganyije ko tugomba kubiteranyiriza, dusigaho kore kugira ngo mu kubiteranya bitaza kwimuka, ndetse kandi kore ya kore isukika naberetse ubushize idufasha no kuza gukuba aho dukuba bikoroha ko tuhakuba. Uburyo nk'ubwo rero iyo duteranya urukweto tubanza guteranya ibice by'inyuma, cyangwa se duteranya duhereye ahagoranye, aho tuba dushobora kuba twateranya ntibigire ingaruka, kuko hari aho ushobora guhera uteranya bigatuma ibindi bice kuzabiteranyaho bidashoboka. ubwo rero tugiye guteranya duhereye ku gice cy'inyuma. nyuma cyo tugiye guteranya ya matama y'urukweto tuyahuzeho na kandi gafunika inyuma. ubwo rero ngiye gutangira nsiga kore nimara kumuka ndabyomeka, nimara kubyomeka bone kujya ku mashini bidode. ubwo rero mukurikire. nsize uruhande ngomba komekaho
ka gace gafunika inyuma ku gitsi. Rero na ka gace k'inyuma ariko kagomba guteranyizwaho biriya bigize amatama y'urukweto nako ngiye kugasiga. Ariko kandi none iyo maze gusiga kore ntabwo simpita nomeka, ntegerezaho igihe gito kugira ngo kore yumuke idakomeza gukweduka, kuko iyi kweduka kudoda ku mashini ntibyemera. Si ibyo byonyine n'icyo wometse ntigifata, niyo mpamvu dutegereza akanya gato kugira ngo byumuke. Ubwo rero reka tube dutegereje turebe, turagaruka bimaze kumuka. Iyo kore imaze igihe kiri hagati wenda y'iminota nk'itatu n'iminota 5, imaze kumuka ku buryo ushobora kuyikoresha ntagire ikibazo bitera. Ubwo rero hakurikiraho komeka bya bice bigize amatama y'urukweto, tukabyomekera kuri ka gace gafunika inyuma, tukabyomeka twitonze kugira ngo bitaza kubisikana bigatuma urukweto turukora bikagaragara nabi. Ubwo bifata mu buryo mbiringaniza ku buryo byombi bigomba kujyaho biringaniye, mu kubiteranya ku buryo biteranya bigaforma ka kantu neza igitsi iyo wambaye urukweto kiba cyicayemo. Iyo maze gushyira akambere bihita binyereka uburyo na ka kabiri ndagashyiraho bikamera. Urabona ko hamaze kwiheta neza nk'agomba kugitsa.
murabona neza ko ibice bigize amatama y'urukweto byamaze guterana na ka kandi k'inyuma biteraniraho bihuriraho namaze kugashyiraho. ubwo ahubwo ikiba gikurikiyeho ni ugukuba hejuru ku muguno wo hejuru w'urukweto kugira ngo hatazagaragaza kuba hakase. byose ni bimwe mu bintu tugenda tubona iyo turi guteranya. bibutse ko tukiri kureba uko bateranya igice cy'inyuma. ubwo ndaje guteranya ikirenge kimwe ariko reka nteranye n'icya kabiri, kuko igihe cyose gukora inkweto bigenda ari pere. urabona ko ndangije kubiteranya. ubwo igikurikiraho ngiye gusiga kore kugira ngo mbone uko nkuba aho ngomba gukuba. ubwo rero iyo ntangije gusiga ntegereza nanone ko kore yongere kumuka. ubwo rimara kumuka ndahakuba, rimara kuhakuba mbone kujya kudoda aka gace k'inyuma kugira ngo kabe kadashobora kwimuka cyangwa kaveho. ubwo reka twongere tubitegereje ko kore yumuka. ubwo rero kore ibimaze kumuka, kurikiraho nanone dukuba dukurikije twa tumenyetso ubushize dushushanya. nakomeje bereka ko hari utumenyetso tugenderwa tuba twakoreshejwe ku gishushanyo mbonera tugenda dukurikiza iyo dukuba. ubwo rero nitwo turi bukurikize dukuba.
urabona ko aha ndangije gukuba neza igice cyo hejuru cy'urukweto rwacu, ku buryo igihe tuzarwambara rutazajya rugaragaza aho twagiye dukata n'umukasi. ubwo reka nkube n'igice cya kabiri n'ikirenge cya kabiri nacyo kandi komeza kugenda kuri twa tumenyetso tuba twagiye dushyirwaho. Ubona ko naho mba ndangije kuhakura, gusa nanone haba hakenewe ko uhatsindagira kugira ngo hanoge neza, kugira ngo no mu gihe uri kudoda bize kukorohera kudoda igihe waba ugeze kuri uyu mukubo wo hejuru. Ubu haba hamaze kunoga neza cyane. Ubu noneho haba hakurikiyeho kudoda ka gace kaba gafubitse inyuma ku gitsi kugira ngo kagume mu mwanya wako katazomoka. ubwo rero twategereza nka nyuma y'umunota umwe tukareba none uko kadodwa. ubwo rero iyo twamaze komeka neza twamaze no gutsindagira twabonye ko bimeze neza, kuboko aka k'inyuma kaba gafashwe na kore yonyine, tuba tugomba gushaka uburyo kagomba gufata katazigera komokaho. niyo mpamvu ku nkweto zose iyo mukarebye mubona kaba kanyuze mu rudodo. ubwo rero natwe tugiye gushyira mu rudodo kugira ngo kabe gafashe neza. Abishyiramo dukoresheje imashini idoda.
urabona ko tumaze gushyiraho urudodo rufunga ka gace kacu k'inyuma kugira ngo katazabasha kuba kakomoka, haba mu gihe uyambaye cyangwa mu gihe inkweto yahuye n'ubushyuhe cyangwa se unayogeje. Rero igikurikiraho tuba tugiye kwambikaho wa mwenda w'imbere duburi wo kugira ngo urukweto rwacu ruzagaragare neza. Rero mu gihe cyo kwambikaho duburire ni naho habashobora kujyamo elastique cyangwa ibindi utundi dukoresho dushobora kuba twatuma igihe umuntu azambara urukweto rwe ruzakweduka akabasha gushyiramo ikirere cyangwa se n'ubundi buryo bwose bwatuma ikirenge cye kijyamo byihuse kandi bitamugoye. Ubwo rero reka dutegereze iminota nk'itatu no turebe uko duburira ijyaho. Noneho tumaze kubona umwenda wacu w'imbere ukatwa mu buryo bujya kumera neza neza nka cya gice cy'inyuma tuba twamaze gutera. Ubwo igikurikiraho tuwusiga kore aho turi buze komeka wa muguno twamaze gukura. Murabona ko dusize kore aho duteganya komeka wa muguno wo hejuru k'urukweto rwacu gusa. Ariko nanone kugira ngo ukore yakize gufata neza mu gihe tuyomeka, biba byiza iyo dusize nanone kuri cya gice cy'urukweto turi buze komeka kuri wa mwenda. Ubwo aho ndasiga hano kize hano. Turategereza nanone ko kore yumye. Ubwo rero tumaze kwemeza ko kore yumye yumutse neza. Ubwo igikurikiraho nuko dufata wa muguno wo hejuru twasize kore cya gice cy'inyuma cy'urukweto tukawomeka kuri ya duburire cyangwa se wa mwenda hamwe twasize kore. Ariko tutarabijyamo neza, hari ikintu cy'ingenzi ntari mbabwiye. Kugira ngo urukweto ruzabashe kujyamo neza, urwambara azarwambare neza, dukenera gushyiramo akantu gakweduka kugira ngo uzarwambara bizajye bimworohera kurwambara. Tutagashyizemo byazaba bigoranye cyane.
ibi byose ni mu bigize doublure cyangwa se umwenda w'imbere. ubwo tugashyiraho kakajyaho ku ruhande rumwe. kamaze kujya ku ruhande rumwe dushyira no ku rundi ruhande. ndetse kugira ngo twa tuntu dushyizeho dukweduka tutazagaragaza inenge, turaverifiya tukareba neza koko niba biringaniye. iyo dusanze biringaniye biba ari byiza cyane. ubwo dukurikizaho komeka nk'uko twari ubikore. ubwo igice cy'imbere cy'inyuma cyacu tumaze kugikora umwenda w'imbere, ariko nubwo tumaze gushyiraho umwenda w'imbere ntumfashe kuko kore yakomoka. ubwo igikenewe ni iki? ni uko nanone tuza kunyura kuri uyu muguno tukahadoda dukoresha iyi mashini yacu idoda. mbere yuko tubikora reka tuba twomeke na biriya bisigaye. igikurikiyeho tugiye gucisha mu rwa rudodo mbabwiye.
urabona ko wa mwenda w'imbere nangiye kudoda muhuje neza na cya gice cy'inyuma twari twafashe turagikuba tuwomekaho. Ubwo noneho aha bigeze igikurikiyeho no gutera igice cy'imbere, ariko mbere yuko dutera igice cy'imbere reka tubanze tudode n'iki kigenzi cyacyo kugira ngo bigende ari ibirenge bibiri. Murabona ko byose turangije kubikora. Rero noneho igikurikiyeho tugiye guteranyaho igice cy'imbere. Tumara guteranya igice cy'imbere, ibijyanye no guteranya biragura akanya gato ngo birangiye. Nibirangira ubwo noneho turaza kuzaba dutegereje isomo ry'ubutaha, ariko noneho ubwo reka duteranye igice cy'imbere. Ubu rero noneho tugiye guteranya cya gice cyacu cy'imbere ku gice cy'inyuma. Twamaze gusiga kore ahakenewe, ubwo igikurikiyeho n'iki ni uko tugiye kubiteranya. Ubwo moderi y'uru rukweto dusiga igice cy'imbere muri ubu buryo, nuko dusiga igice cy'imbere. Ubwo rero tugiye kucyomeka. Dore nanone ngiki tugiye kucyomeka. Turafata agakoresho kacu twavuze gakweduka, dufate n'igice cyo ku rurimi rwa cya gice cy'imbere tubiringaniza. Nuko kubiringaniza ubwo turi buhite dufatisha za kore, ariko yari ifashe ku gace gakweduka na kore yari ifashe ku rurimi, birahura bifatana.
mwabibonye. Ubwo rero igikurikiyeho noneho ni uguhuza igice cy'amatwi tugihuze ku gice cy'itama, twavuga ngo itama ry'urukweto, tubihuze. nitumara kubihuza ubwo tuba tubonye uruhande rumwe rw'urukweto. ibyo koko ndangije kubiteranya, urabireba neza. ubwo igikurikiyeho noneho tugiye guteranya urundi ruhande rumwe rusigaye rudateranyije. dufite aya matwi tukagira n'igice cy'uruhande rumwe rw'itama, nabyo tugiye kubiteranya. nabwo turabikora nk'uko igihe twabikoze. tumaze kwateranya uko hasigara hameze, ubwo noneho tugiye guhuza cya gice cy'ugutwi cya gisigaye, tugihuze na cya gice cy'itama cya gisigaye. dore nabyo turangije kubikora, duhita tubona urukweto rwacu rufite iyi forume. ariko nanone mo imbere harimo ahantu tutarashyira umwenda, wa mwenda ufubikamo imbere. kuri ubu bwoko bw'uyu muderi tuwushyiramo urwo tumaze kubiteranya duto, cyane ko mwibuka ko nababwiye ko imideri yose ntiteranywa kimwe, ariko ibice byo kuyikora biba ari bimwe. ubwo rero ngiye aha ngeze, ngiye gufata wa mwenda w'imbere ariko ugenewe ururimi. nawo ndangije kuwushyiramo, ubona ko ndangije kuwushyiramo rwose. ikikurikiyeho reka nteranye na ruriya kugira ngo zijyane arebye. urabona ko utangije kubiteranya neza, ariko noneho ubu ni uko bifatishijwe kode, uretse gutya duhita bitandukana. noneho ubu ngubu ngiye kubiteranya nkoresheje kode, nkoresheje urudodo.
ubu noneho ikiba gikurikiyeho ni kumonta, ariko ubwo igihe tuzamontera tuzaba dusabwa kubanza gushyiramo umwenda ahangaha. Ibyo bijyana n'igice cya mbere cyo kumonta, tuzareba n'ibindi. Ubwo rero mu gihe isomo ryacu bijyanye no guteranya turishoje, ndabashimiye kandi muzakurikire n'ibyo gutaha kugira ngo murusheho kumenya neza uko urukweto rukora. Murakoze.